umubyeyi yitwa Aisha Che Domitire utuye mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge avuga ko umwana w'imyaka 4 yagonzwe n'imodoka yari itwawe na Nkurikiye Imfura Emmanuel wari utwaye ikamyo ifite plaque RAE 932Z. Kuri ubu uyu mubyeyi atangaza ko umwana we ari kunyura mu buzima bushaririye ndetse burimo n'uburibwe nyuma yaho atereranywe n'uwamugonze ndetse ngo n'ubwishingizi. Ikibazo cy'umwana wakoze impanuka, imodoka ni kamyo ifite plaque RAE 932Z. Arampamagaye nje sanga ambulance yamugejeje kwa muganga, hanyuma polisi yari ihari irimo irapima. Arambwira rero ngo ningende nsanga umwana kwa muganga ngo ibindi bazabikurikirana. Barabikurikiranye bampa igipapuro nyijyana kwa muganga. Ngejeje kwa muganga nyuma yaho baza kumpa n'ikindi nacyo nkijyana kwa muganga. Rero naje gusanga abantu ngo bunganira abandi kwa muganga, bambwira ko bagiye kumfasha kunyunganira kugira ngo umwana abashe kuvurwa. Ingaruka umwana yagize ubumuga mbese yangiritse ubwonko, bikurizamo kutavuga, kutareba, kutumva, kudahagarara no kudahumekera mu myanya isanzwe. Bamukoreye kanire yo guhumekeramo. Abaganga rero mu gihe cyose yamaze kwa muganga basezereye amazemo amezi abiri, bamumana na sonde ngo nimbe mujyanye mu rugo. Umwana ndamujyana, mugejeje mu rugo sonde yayimaranye amezi atandatu. Sonde nsubiye kwa muganga bayimukuyemo, arangije abaganga ukambwira ngo njye mugarura nkamusubizayo. Ubwo ejo bundi ku itariki 8 barambwira ngo umwana ngo nta gukira, ngo ubushobozi bwabo bugarukiye aho ngaho. Ucyokora ngo keretse ngo mbonye ngo ukuntu ngo mbona abaganga b'inzobere ngo cyangwa ngo nkamujyana hanze. Ngiye mbona ari akarengane, kuko niba mbana n'umwana murera, umwana akaba yarakoze impanuka bakambwira ngo ntago bamwishyura, nanjye nta kintunga afite, nawe nta kimutunga afite. Kugeza na n'uyu munsi uyu mwana ibintu bimutunga njye nta bushobozi mfite bwo kubigura. Uwangonze yarantereranye nta kintu yigeze afasha, na telefone byageze ahayikura. Asiranse nayimbwira yuko ngo abana batishyurwa ngo nta kindi ngo ngomba kubabaza. Akomeza avuga ko ngo yaje guhura n'umwunganira bahuriye ku bitaro bya Kigali CHK, akamubwira ko ashaka kumwunganira ngo ariko ngo abona ko yamushakagamo indonke, ahubwo bamutiranye bamubwira ko ngo abana badahabwa indishyi z'akababaro. Gusa nagerageje kujyana n'uwo mwunganizi nyine nari mbonye kwa muganga, tujyana kuri asiranse. Ngeze kuri asiranse baratubwira ngo abana ntago bishyurwa. Ngezeyo barambwira ngo ndahombye, ngo umwana wanjye ngo afite ngo ikibazo, ngo yaramugaye cyane, ngo ariko ngo ntago ngo bariha abana, ngo cyokora ngo twaguha amafaranga yo kugufasha kukuvuza. Kuko nandi kumwe n'unyunganira ntazi gusoma no kwandika, nagenderaga ku by'unyunganira avuze. Ubwo ngubwo mbaza unyunganira ntese miliyoni 2 baziguhaye wowe ugakura amayawe nkawe wanyunganiye, miliyoni 2 zavuza umwana? Ubwo arambwira ati rwose ugomba kuyakira, ati kuko nibigomba kujya mu nkiko, ati nayo uzayabura. Amafaranga narayafashe maze kuyafata, urumva nari narariye amadeni menshi, n'inzu imaze umwaka itishyurwa. Amafaranga ndagenda bamasheke ngo ningende nyasinyire, nyine ari umwunganizi uri kubimbwira, turayasinyira. Arangije atwaraho 870,000 mu mafaranga asigaye. Amafaranga nayafashe kubw'ububabare umwana yari afite, ndagenda amafaranga ambana ubusa. Asiranse nta kintu ngo igomba kongera ngo kumfasha ngo ntago abana bishyurwa, ubundi ngo bwari uburyo bwo kunyeranja ngo ngire imiti mugurira, ko nemerewe kumugurira umuti wa buri kwezi w'ibihumbi 10. Ubwo ngo kwari kugira ngo banyunganire ngo ngure imiti. Bambwiye ko abana batishyurwa ngo ntago ngo abana ngo namboneza musaruro bafite ngo binjize. Ndababaza nti none se uyu mwana ko mureba afite ubumuga bwa burundu ku buzima bwe, nkaba mubana njyenyine kandi mfite n'abandi bana ngomba kurera, none uyu ninicara mu rugo nzamuha iki? Ngo nyine ngo ntago ngo bireba ngasiranse ngo kuko ngo twe ngo ntago abana batoya ngo bakishyurwa.
bise basa n'abantu bangira injijira aho ngaho ndangije ndatahanjya mu rugo. Mu cyifuzo cy'umubyeyi asaba ko yafashwa umwana we akitabwaho akavuzwa. Iyo cyifuzo nari mfite na navugaga nti leta igomba kugira ikintu tuvugira nk'ubu ngubu ngiye mu bana njyenyine kandi mfite n'abandi bana ndera mba mu nzu nkodesha ubuyenda no kungwaho ndarampagaze kandi mfite umwana umeze gutya umwana ufite uticara umwana ntashyira hasi ngo njye gukora ikiraka mbese umwana nirirwa ncunga gutya ko bambwiye ko iriya kanira yikuyemo yahita apfa rero nkaba nasabaga nimba nta ndishyi y'abana y'akababari baho bareba icyo bankorera nk'umuturage w'u Rwanda ufite ikibazo kigaragara. Ku ruhande rwa polisi rishinzwe umutekano mu muhanda twavuganye na Senior Superintendent of Police Rene Irere we avuga ko uyu mubyeyi ngo yazabegera bityo ngo bakabasha kongera gusubiramo muri dosiye y'uwo mwana ngo bakareba icyo bafasha uyu mubyeyi. Uyu mubyeyi mu cyifuzo cye avuga ko hari amafaranga agenda ku bikoresho byo gusimbuza ibyifashishwa hagaburirwa uyu mwana ariho ahera asaba n'umugiraneza wese ngo ko yafashwa ngo bityo umwana we akabasha kwitabwaho. Javier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.